kumwe satani yagabye ibitero imwe bagikaba gusenga haleluya akira guhimwe muzeyi ibintu ntabwo nakubwira ikikora nuko nganuka wamenye ko ngira inyota naramurutse kugera turataramo biratinda njyewe kubona ubona umusaza ateruye ikidumbi cy'amazi aramaye rero kandi kandi nzayanywa naruhamye wenda gushimiye rero ku mwaye urakajya imana nubwo zidasa zifitanye isano zifitanye isano bazivangavangira mu nda ntizitere akavanze isohore akaza kuza kandi imbaraga kaza gusohoka zibyo se abatabishaka bazabibazwe intego dutanze n'ukurugero rwanda rutatse iryo tuze n'amahoro adakuka hano wacu muraho neza muraho murakoma muryango mugari namwe muraho twabakunze cyane buriya ikintu cyatubimbuye ni ugutwara umukobwa wanyu nubwo turamucyuye si byose ariko icyo mutazi cyo ni uko nawe yabishakaga burya nubwo kutibanza biteye amazinga ndebe usumba mitugwa musatira izi ntwari nazibereye intwari tugomba kutujya kurwana amazi mwete y'intwari wanyagira ingombe maze abanyabwoba ndabaseka rwambunga na rusizaye n'amanimero abahizi bigane bitoshebeje w'imanzi yaza gukamirwa mu ngoramarero injuru ngo kirazira mbese yanze kubyara inyuma y'ibirare bitabyara birarashya wese mushumbanye nawe ubwo umutarankuru bw'agasoro nkumburwa ngo aya majora enze kandara n'amajozwa y'impinga mbese uraho uraho nyakugira imana turamukanye nyakugira imana bagushimira kumpe ibiganza by'ubufana bw'umweru ijoro ni ukuri kw'imana n'izindi mpamvu kandi zigitaramo hanyuma anzika dutarame maze kutubwira amazina y'izo mwaturongoreye kandi mwaje muje kudukorera kandi nanjye naza kubabwira amazina y'inka za data ukagira imana mba muri mana mbyutse ubukombe zirimo inyanya inyagira se birazambuje guhinga mwigira kuragerayo nzazishora kandi nzazubangure nkumva y'urwiri umurwa mabere maremare umusore wa runyorosa na kirima nzira byose makombi n'imitaramuje murayiyi ntange mpamvu imana kandi mbyutse ubukombere bw'abantu rwa muhangura basinziriye mwe bari maso muranyu tuzazebe zirimo ingeri y'umwe ya rwizihira ngo bazimye ruzindukire umuhire imfura zizindukiye ibirori mbiri giti gitondo buri gitanze imirimo wanjye imbuto ntabwo izi bacu abazungu barazibonye barahiganira nimuravuga ibindi abazungu baturusha amataje n'amatiku ntibaturusha gutunga inzuri turazigira uzazurebe nawe yica abagome ikaramya abagabo ikaremereza n'abari ku ruhimbi yanze kuryamira ikibega kugira ngo batayirebe ikirori igasambura banavuga imirindi nyamamare ya ruteza mbuga rwa mpabuka inyamarugamba n'igika gifura imanzi n'urukundo wanjye ni we yamaraye nkinikije yamaraye nkinikije iminyuzi hinyuza abagabo mu rwanda ikigango rwo kuvuga umugore bwacya mu gitondo rukavuga umugayo ntuzamuvuge nabi kuko rwaba tutazavuga umugayo kugira imana imbaja twandike yuzuye mitari n'umwana n'umugambo w'umugorera n'umunyanika byarabihugu n'umurinzi kanaga umuhe ega inatutika mutunaguza rugozi mu guhimba bigeze mu
baturanye kubitimiza ababyeyi bakayiha imbundo mwanjye rimwe bambura imana mfite ubukombe izo zashije guhiga n'igihe byanjye zazishora kandi nzazibangurira